yakinaga mu gihe cy'akazi, ariko mu gihe akibyemera kinabirimo, ibyo bintu twe twarabirenze. ariko niba atari ibanga yaraje ngasanga indirimbo irimo ibintu bitamuhesha agaciro yanga kuyiririmbamo 2021. Ah, reka mbishyireho umucyo binarangire, sinzongere kubigarukamo. Urumva umunsi yantumyeho ngo tujye gukorana indirimbo, nibwo yakinnye PlayStation ndanakwepa ndabacika ntibamenya ko nagiye. Uwo munsi yaje kunsanga muri studio ndi gukora indi ndirimbo aho muri country muvuga, yasanze ndi kumwe na Riderman uwo munsi yari ahari. Twavuye ahantu twari turi duhita tujya muri studio hari nka saa 10 za hari harahiye, nari narakoze za nta kibazo na kimwe nshaka kwiteza, narakoze za twatoye twatsinze ndi gukora amatuwa za kungora, nuvuga ngo nari ndi busy, nari umuhanzi umeze neza, ntago nari ubu. Ahubwo icyo gihe Element yaraje ubwo na za saa moya zari zarasohotse, urumva rero nari ndi mu bindi, ntago ibyo byari bikindaje ishinga, nabirekeye sinzi n'ukuntu byarangiye, niyo ndirimbo ntiyabayeho nyine ntiyarangiye. Yaje kuri codinga muri Onomo asanga ntago bigize, ntago sinigeze mpurira nawe muri Onomo, hari muri country. Ikindi kibazo nshaka kwibaza, reka twivugire ku muziki. Wambwiye ikintu wapfuye n'abantu muri Elsa yusubazi bano bakusanya amafaranga. Ejo nari ndi kuvugana na Kenny, ndi kubiganiraho mubaza ku by'amafaranga, niba mwe muyabona mbwira ko mwigeze no kugirana ibibazo, nzabaze Brice. Elsa ikusanya amafaranga ariko ntitumenya ahantu ajya. Ni ukuvuga ngo biri no mu bintu bikwiye gusubirwamo, abantu bakamenya neza aba bantu bakusanya amafaranga bayashyira hehe. Hari ibyigeze kuza bavuga ngo barayasaranganya, umuhanzi wakoze n'utarakoze barafata amafaranga bagabanya. Ibyo wenda byari mu gikara, ariko reka tubivugeho. Niba umuntu aje gukemura ikibazo, nibaza ko akwiye kugikemura nyine, ntateze ibindi. Ubwo ibisigaye byazajya mu bikari bikajyana no mu babishinzwe batuyisenge bakadufasha, ibyo nabyo bigakemuka. Okay, reka nigire mu kazi nanjye mve kuri live. Nari nzi ko nakari akazi. Reka aho ngakorera ndahazi. Turashaka kuzagutumira muri Risibo Radar, ariko amenye ko twafunguye na radio. Ndabizi mamumva. Ugomba kuza muri Radar tukabanza tukagutwika. Ntago mwabishobora, ariko nzaza. Courage cyambere cyo uri kubyumva, ngewe ndi umufana wawe, turetse n'ibintu byo kunuza n'ibiki byose. Utari umuntu wa danger, ikabanze ngo nkutake. Utari umuntu wa danger ntago tuba tugufataho umwanya n'ibiki byose. Ibyo ngibyo byo reka mbikubwize mu kuri, sibyo? Icya kabiri nuko iyo turi kuvuga ibintu runaka, nuko tuba kubonamo izindi mbaraga wakagombye gukoresha udakoresha. Cyase buriya abantu nibavuga ati kuki utagura indege, buriya babakubonamo ubushobozi bw'uko wageze kuri level yo kugura indege, ariko ibyo buriya sinigeze mbizunguriza umutwe n'umunsi umwe. And then ikibazo si wowe n'abana babakuri inyuma, ibyo mbivuga buri munsi. Ubu se waba kuri inyuma njya mbareba? Ngewe abakuri inyuma nibo bagaragara, ngewe bo ntawe. Abandi inyuma buriya rero ushatse wafunga ijisho ntubarebe nimba umbona, naho ubundi iyo ikibazo cyanyu gifashe ukakigira rusange buri uba wandenze, wowe wagiye ahatari kuri njye. Abakuri inyuma hari n'igihe baci mu gikari bakakubwira atari ibi n'ibi, naho wowe nta nubwo ubuzi ikiri kujya mbere. So wowe rero ibitandeba simbimenye. Nanjye nicyo ndi kukubwira nyine. Nawe nka Melody, courage, umuntu wa danger, kandi man umuziki w'u Rwanda ugutezeho ibintu bya ejo narabyanditse igihe ujya muri Good Morning America. Umuziki w'u Rwanda man ugutezeho ibintu bya danger, kandi tuzi neza ko tuzakuriraho uko byagenda kose. Naka karayivuga saving, nyamuneka. Ntago nyandu saving, ahubwo wowe uploading. Nyine wowe ukande nujya kwendinga live ukande kuri save, nushaka nyuma y'iminota 10 ndanayikuyeho ubundi uhita uyisiba. Warangiza ngo ugiye mu kazi none murasetsa. sawa mwana fresh asante. Wa mwuzukuru wa Kigufi ari hehe ngo ni Godfather? Ngo nawe
ngafite akabazo ashaka kumbaza. Oh, ngo hari ukuntu abantu hano baba babona ibintu none n'ukuntu bagenda babivuga, murasetsa koko. Uwitwa Emi nyawe ufite ibibazo cyangwa wari ikibazo? Urumva ngewe ntago mba ndi hano ngo turye dodo, ngewe buri umbajije ibintu nabasha kugusubiza rwose, nabigusubiza zigakamwa wa mugani wa mujene umwuzukuru wa Emi afite isoni, ariko Emi wajya urega kugira isoni sha, wajya urega kugira isoni ko n'ubundi batazakorohera, urega kugira isoni n'ubundi ntibazakorohera. Emi uyu namumenye akorana na Bakti. umva ye Eh, undi wari usanzwe unzi oya nakumenye none se wigeze uza utazanywe na Bakti? na Jessica wa mipango ni benshi Ese nawe harahiye. harahiye ariko nyine harahiye arangije aranantwika sha siko bene muntu tumeze. oya niko tumeze ariko ngira ata nta bintu byinshi ngiye kukubaza nuko byinshi numvishije bari babikubajije ariko ngiye namye kuva kare nkwibariza wagiye muri Nigeria ujyayo wahuye na bamwe mu bahanzi bariyo hano waje uvuga kolabo ufite tutavuze kuri kolabo z'abantu bo muri Nigeria nimba ari kolabo nini mufite navuze ko zihari nimwe navuze ko zihari, ahubwo zo ntabwo nigeze nshaka gutangaza ba nyirazo. oya basi dutemu umuntu umwe natangaje kuri album yanjye yitwa Bien-Aimé wo muri South Soul. Abandi turaba dutegerejeho gake gake, turaza kugenda nyine tubamenya buhoro buhoro, kubera ko strategy turi gukora yo gusohora album ntinyemerera kwita ndekura ibintu byose icyarimwe. Mero hari ikibazo tumaze iminsi tubona ngo Mero Melody hari ikibazo tumaze iminsi rata tubona mu bahanzi uri kubyumva ariko by'umwihariko ngiye kukubaza ku kintu kijyanye na BK Arena. BK Arena ni inyubako wenda abantu bavuga ko atari inyubako yubakiwe abahanzi, ni inyubako yubakiwe imikino muri rusange, ariko iyo abahanzi nyarwanda bagiye gukoreramo indirimbo babaca amafaranga menshi. Ubundi iriya nyubako ku bahanzi bo mu Rwanda mubasha kuyaccessinga ku buryo bikwiye cyangwa mubona hari ikindi kintu cyakorwa kugira ngo mube mwabona noneho inyubako by'umwihariko yanyu? ningisubiza ngiye kugisubiza mu buryo nka butatu kugira ngo ntagira umuntu ukomeretsa. Yego. Mbere hari standards z'umuhanzi, uvuga ngo uri kuyihe level ku buryo wabasha kwa affordinga BK Arena. Turabizi ko hari abahanzi, hari n'amakorari n'amatorero yuzuza BK Arena kandi bakanabasha kuyaffordinga. Hari n'undi muhanzi ureba akavuga ati ngiye level yanjye niyi hasi nahashobora. Aho hari imbogamizi kuko ntago dufite ikintu kiri medium, dufite ikiri high aricyo BK Arena, tukagira na Camp Kigali ihita iyo hasi ishobora kwakira abantu bake cyane, uvuga ngo kuva ku bihumbi 10 ukamanuka ugahita ujya kuri 3, at least twari dukeneye ahantu hakwakira 5,000 cyangwa se wenda na 7. Bivuge ko inyubako ya BK Arena dufite imbogamizi y'igikorwa remezo kimwe cyo kwakira abahanzi bafite abafana bari medium. Ni ukuvuga ngo nibyo koko ngenda nabibwiye na minister utuma twishima ko imbere na mbere ntibyoroshye nyine kubona BK Arena, kuko ukwiye kuba hari umuntu uri kugira ngo yibone, ariko nanone ntago twese dufite ubushobozi bwo kwinjiza abantu bangana kuriya. Abari kwandika Intare Arena isa nk'iri kure cyane ku bijyanye n'imyidagaduro. nta nubwo iriya nyubako wenda n'abantu banabimenye, nubwo Intare Arena iri hariya ubundi ntabwo yagenewe n'ibitaramo by'abahanzi, ariko bare duhaye umusaza arayitwemereye. Yego. Ariko ndi gutekereza ko hari inyubako dukeneye
kandi igihugu kiratureberera baba banatwumva, nibaza ko tutaba turi hano twenyine badahari. Hari inyubako dukeneye byibura ishobora kwakira abantu 5,000 ku muntu, ku muhanzi uri kuri urwo rwego. Hanyuma Mm. tukaba dufite na Camp Kigali, nabonye muri kwijujuta mwese ngo hajemo ikibazo wenda cy'isuku. Anga yawe ni ubushobozi ufite, urinde waririmbira hangana iki ukabubaka ibingana iki, mbega ni business yawe yo ngiyo. Icyo dukeneye nicyo gikorwa remezo, naho ubundi iyo bije kuri stage wenda ikaba yubatse nabi, icyo gihe haba harimo ikibazo cy'umuhanzi Mm. ndetse n'abamufashije kuorganiza igitaramo. Yego. Mm. Uyu munsi hari ikindi kibazo kijyanye n'abahanzi wenda bakanyujijeho, wenda numshivuga ko kuri album hariho umuntu witwa Bulldog, niwe muntu uriho. Kubera iki abahanzi bo muri generation yo mu myaka yashize n'abanzi bo muri generation y'iki gihe turimo, kubera iki hasamo ikintu kijyanye n'agapingane, ukaba wumva ubona ari iyihe mpamvu? Niko byahoze nta gihe kibura bubu. Ubu se wowe ejo bundi sinahoze kumva uri kuvuga ngo abanyamakuru bakuraburije. Ni ibisanzwe, ni ukuvuga ngo amageneration ahorana amakonfli, niko twaje tubisanga. Biba bigoye cyane kubona umuntu uri ku rwego nk'urwanjye cyangwa nk'urwa Bulldog. Ndaza kubwira impamvu nitanzemo urugero, sinkunda kwivuga cyane ariko kuri iyi nshuro ndabikoze kandi ndanamaze, urumva. Abahanzi nka Bulldog ni umuhanzi usanga yarajyanye na generation zose, akagerageza gukorana n'abantu ba kera, agakorana na bubu, kandi koko bikamukorera. Ibyo bintu narabikoze rwose, ibyo bintu narabikoze, nagerageje gukorana n'abahanzi bashyashya, ngakorana n'abahanzi ba kera, kandi koko bifasha n'umuntu kuguma hamwe. Ariko siko twese tumeze. Ako kantu ka nanjye mfite abahanzi babanje mbona nyine tutari guhuza neza, nawe ufite abanyamakuru babanje ubona mutari guhuza neza, yewe n'abasaza iyo bumvisha imiziki yacu baravuga ngo hacuranze impara, natwe wenda twakumva umuziki wa kera tukavuga tuti se ibi ni ibiki baririmbaga. Generation ntizihuza, ni ibisanzwe. Icyo cyo si ikintu mbona cyoroshye ko cyahita gikemuka aka kanya. Ibyo uvuze ni ukuri. Reka noneho njyewe n'ubundi abantu bavuze ngo amatiku, nanjye n'ubundi sinshobora kugenda ntakubajije itiku, ubundi byose ni hahandi, ni yare. Ariko n'ubundi hano haba harimo nk'abantu bavuga ngo umuntu witwa Bruce Melody wari umuntu wakoranaga ibiganiro na Murungi Sabe, ariko uyu munsi uwitwa Melody yagiye gukora ibiganiro ni umuntu witwa Irene Murindahabi, ukajya kuri The Choice, yewe no kugiye wenda ntago kijyaho, no kugiye bakwandikaho rimwe na rimwe bitewe nyine na ya gahunda ya imikinege. Ubwo sinzi uzanye itiku riseriye kabisa. Itiku riseriye, wenda hari umuntu ugukunda agakunda na Sabe, none hari n'umuntu utari bubashe kujya kwa Irene ariko akajya ku gihe.com, sibyo? None nshaka kubaza, kubera iki utakigaragara ku Isimbi TV ngo ukorane ibiganiro na Murungi Sabe? Byagenze gute? Kuko kuva mu mwaka wa 2022 ndumva aho ngaho ariho hantu watangiye kujya ugenda gake, ariko uyu munsi ukagenda ukorana na Irene. Byagenze gute? Kubera icyo utagikorana na Sabe? Uvugisha ukuri pe, wenda nuri hano i Kigali, aho muri Amerika nawe wagutera amabuye. Ariko ninjya kugusubiza iki gisubizo nagiye ngisubiza kenshi, ngiye kugusubiza noneho nk'umuhanzi, kubera ko aya matika amaze igihe nk'umuhanzi rero. Ariko yego, humura, uri gushyuga umwanya ugiye gusubiza igisubizo kitari cyo. Ngiye gusubiza igisubizo cya nyacyo. Wari wantumira ku gitangazamakuru ukorera? Oya, ngeze ko nizana, ngewe ngucunguje babyanze nkagusanga ku kibuga cy'indege. Sabe rero ntago ajya ntumira, kandi urumva ntago nakihuruza ngo njye mu rugo rw'umuntu atanga. Oya Melody, tuvugisha ukuri, kuko umuntu uri hano, umuturage uri hano ntago yavuga ngo Sabe yanze kugutumira, sibyo? Sabe okay, noneho Chita ntago akigutumira, we Chita noneho wari na hano, ubwo nawe araza kudusubiza. Chita mubaze niba yantumiye, yarantumiye nkanga kujyayo. Ntago yantumiye ngo nange kumureba, kandi niyo ntajyayo namuha impamvu itumye ntajyayo.
ariko iyo umuntu atagutumiye ntabwo wifata nyine ngo uhite ujya mu bintu bye. aha Urambaza iki? ku gihe rero Emmy wo ku gihe ni umwe mu bantu bakiriye umuntu witwa Coach Gaël neza cyane akiza mu Rwanda, akiza gukorera umuziki hano iwacu i Kigali. Mm, Ariko nawe ubu ugiye muri iyo gahunda ya 155 AM mm, rebo. mm, Umuntu witwa Emmy twumva akajwi karasohotse ngo aha mm, ujye mageragera ariko biranga. mm, Emmy, ikibazo cyawe na Emmy mm. uyu munsi kigeze gike mu kamero. Urumva nta kibazo ngiye mpamya ko mfitanye n'uwo munyamakuru, ahubwo nibaza ko we wenda yaba ari ugifite, kubera ko nta munsi n'umwe nigeze ngonganira nawe ahantu aho ariho hose, uretse gusa kumva nyine ko yari amfiteho gahunda mbi. Icyo gihe rero nahise nyine nk'umuntu uwo ari we wese ufite ubwenge, nahise mpina akarenge, nta bindi. Dore Chita ari hano wambabaye se na Chita yanditse ngo ikibazo ubu ni ingombwa Melody ntabwo yiyemera, afite amahitamo ya business. Urumva ko itiku wari urizanye rwose rikaba rifashe ubusa rikubise igihweri. Oya na Chita rega na wari umahuha na Chita ari umahuha ndeza amaherezo akazaba yahe. na Chita ari umahuha arahuha amaherezo akazaba yahe. Gusa icyo nakumenyesha umva nkubwire, ari wowe yego ari Chita n'abandi mwese, uretse abantu bake wenda nka basabe na ba Philipita baba baraje imbere, bakaba ni bake cyane abantu bantanze muri ibi bintu bakaba bagihari. Nta muntu muri entertainment mutageraho muhurira. Entertainment imeze nk'umukandara, birazenguruka bikagaruka ku bantu bamwe. So niyo nonaha ntaba ndi gukorana ikiganiro na Chita cyangwa na Sabe, ejo tuzagikorana rwose, kubera ko at the end of the day turakeneranye, dukreate content, tugira abatubaza, tukagira abo tubwira, nibo tudelivaringira, igihe kiragera n'ubundi twongera tugahuza. Rero bibaho no muri business zisanzwe, nta gitangaza kirimo. Kerema nuko yakubajije iki kibazo agahita yiruka, ariko ko nakikubajije nibyo ni wenda ni mu buryo bwe. Hari indirimbo yanditswe na Kenny Soul iri bukorwe na Element, uyiri inyuma ari umugabo ari boss wanjye wa Isibo FM 98.7 na Isibo TV. Iyo ndirimbo ejo bundi ubwo uyu muntu ngo Godfather uyu uri hano nyine Shondorokota, nimba ari Shondorokota, yatumiye umuntu witwa Ben aza kuri Space avuga ikibazo hano kiri kuntu bimeze. Isi kibazo nuko cyangwa wowe ni impamvu nyine akabazo tujya tubona nuko iriya ndirimbo mwakoze ku itasotse niho ikibazo cyavuye, cyangwa n'ubusanzwe mwari mufitanye ikibazo cyo n'ubundi cya game cyuko wabise ko ari abanebwe. Abo subwo ikibazo ni iki? Ikibazo nuko nakoze abandi bakananirwa gukora. Nge ntabwo nibaza ko hari ikibazo gikwiye kunzaho kugeza ntago nibona muri ibi bintu. Ariko ndirimbo mwari record inzira bizi iranarangira. Ntago nta ndirimbo nigeze ndikodinga iri mu uyu umuntu yifite azayisohore, ndabimwemereye. Igihe cyose nagiye gukorana na The Ben ntago yigeze abasha kurikodinga, kandi rwose niba narakoze ibyo nasabwaga we ntabashe gukora ibye. Ntago nibazaho iki kintu, reka nkubwire, ngiye ngishyizeho umucyo ndanakirangije. Nyuma y'iyi live umuntu uzajya kimbaza nzajya nigira nk'utamwumvisha. Buretse noneho yego we na Ben ikibazo noneho kugira ngo ukirangize rwose nanjye nigira kata we na The Ben ikibazo kibahe giturukahe ku buryo uyu munsi twumva Ben araza kuri Space Twitter agasobanura impamvu, akaza hano hirya agasobanura impamvu, nawe yarabivuze, bamwe bakavuga ati wenda ni n'abantu bamuri inyuma. Nono ikibazo cya Bruce Melody na The Ben gituruka kuki kivaye? Ni kuri PlayStation cyangwa n'indirimbo bagiye kuri codinga ntiyazi? Nta kibazo na kimwe kiri muri ibi bintu. Ni ukuvuga ngo abantu babihindura ikibazo nabashaka kumvikanisha yuko ndimo kugerageza ngo gusuzugura cyangwa se kuririra kuri The Ben, ariko ntacyo mwuriraho, nta n'icyo mushaka, kuko kariyeri yanjye iri stable. Ibyo nkora ndabizi neza kandi nkora akazi kanjye uko ngasabwa.
nawe ibyo akora yego. arabizi, ni umuntu w'umugabo, ni umuntu ufite amahitamo ye, ndumva ari uku nguku Hano hari uburyo umuntu wanditse ngo bwarangira. tubwire ukuri kabisa, yego, kuko hari umuntu ugukunda akanakunda na Ben, kandi Mm. mwese akaba yumva ko mwashyira hamwe, yego. none se ubwo se simbisubije ra, ni umuntu uzi ibyo akora, nanjye nzi ibyo nkora. Ibisigaye reka turebe ahubwo ubwo uko imbere bizajya bigenda. Mhm. Mm. Ejo bundi umuntu witwa Niza baragiye aba arigaraguye Mm. ku rubyiniro, Mm. abantu bati abahanzi ba kera, abahanzi b'uyu munsi mwabateye depression kubera ko mutajya mubafasha, cyangwa se ngo munamenye yuko wenda nubwo wenda namwe batabafashije, sinzi nimba barafashe cyangwa batarabafashije, atariko abahanzi b'iyi myaka kubera ko mwakoze n'umuziki wenda harimo n'amafaranga. Uyu munsi nimba Bruce Melody ubu ngubu ugeze ku gaciro k'ibihumbi $30 kugira ngo ujye mu gitaramo cy'umuntu, Mm. aba bahanzi bakumva yuko bidakwiye. Kubera iki aba bahanzi bavuga yuko aba bahanzi b'uyu munsi mu mwabateye depression cyangwa mutabafasha, muniyemera munabiyemeraho? ntabwo ariko mbyumva ko buri muntu wese agira igihe cye cyo gukora, akagira n'igihe wenda cyo gufata pause cyangwa n'ikiruhuko, kandi nta na rimwe umuhanzi mukuru yigeze agana umuhanzi muto ngo umuhanzi muto amukatire, kuko inshuro nyinshi uba usanga n'igihe twakuraga twabaga tubakeneye, ahubwo waba ugize n'amahirwe akwegereye. Naho ibyo kwigaragura ni impanuka nka kumwe bakubise papi. Nzajya mbaha ingero zijyanye n'akazi mukora. Oya, iyo uvuga nk'ukuntu bakubise urushyi Exidira byari kumvikana, nabyo byari impanuka. Ibyo byo ni amatiku, ahubwo papi yagiye gukora inkuru ahantu mbona baratikuye, induru ziravuze, arirukanze. Ni ukuvuga ngo iriya ari impanuka akoreye hehe mu kazi. Nizo nawe yarakandagiye mbona ntibigenze neza, yitura hasi, Oya, ngo bifata nk'impanuka nk'ibisanzwe. hari ukuntu yabwiraga ngo DJ Bisoso ngo ariko ngo uyu mutipe wanangaje ngo gukora ngo indirimbo yonyine wenyine, ngo kandi ngo twararirimbanye nyinshi. Ibintu Bisoso atavuze akaba ari wowe bivuze mu ijwi rya Nizo, ni amatiku. Reka twigendere uyu munsi, wenda tuzatangira icyunamo udahari, sinzi nimba uzaba waraje. Ni icyunamo tuzatangira ku itariki 7 by'umwihariko n'imyaka 30 twibuka jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka 1994. Melody, uruhare rw'umuhanzi mu kubaka igihugu ukurikije mu myaka 3 kuri wowe? Icyambere, umuhanzi ni muntu ki? Umuhanzi ni muntu ki? Umuhanzi ni umuntu ushinzwe gutanga ibyishimo muri rubanda. Umuhanzi ni umuntu ukwiye kubabarana n'abababaye igihe koko bababaye. Niyo mpamvu tugira indirimbo z'ibyishimo, tukagira n'indirimbo z'agahinda. Ariko noneho umuhanzi ni umuntu ugomba kubaka abababaye mu gihe koko bababaye. Rero uruhare rw'umuhanzi ni ugukoresha impano ye mu kwegera abababaye, mu kwegera ababuze ababo, no mu kwegera abatabasha kwiyakira muri icyo gihe cyo kwibuka. Ikindi, u Rwanda ni igihugu cyacu, tugishyigikire, amahoro masa. Ariko nanone kuki bakunda kugushinja yuko iyo buri gihe tugiye kwibuka uhita ngo ugire ingendo za hato na hato? Niko biri cyangwa biza n'ubundi bisanga ari uko wari ufite ingendo cyangwa warabiteguye? Ni kwa kundi wenda umuntu aba ari kuri spotlight ku buryo ibyo abarimo biba bigaragara, ariko ntago ntekereza ko igihe cyose haje igihe cyo kwibuka ngenda, kubera ko ibyo na participatinzemo ni byinshi cyane kuruta ibyo byose muvuga. Gusa ntago iminsi yose ukwezi kwa 4 kunsanga mu gihugu, bitewe wenda n'akandi kazi. Yego. Melody, wenda nanjye sindakora ubukwe, ujya uteganya gukora ubukwe na mama yake se? Njya mbiteganya, ariko nkumva byamenyeshwa umuryango cyane kurusha nyine wowe abafana, cyangwa nabo ufite ubwoba. N'abafana kabisa. Ninde wababwiye ko ntabwo nakoze? Nese ko oya umuntu twabonye ubarizwa muri iriya rebo ni Kenisoro. Yego reba, ariko Melody yakoze igikwe ngo ntitubimenye ngo yakoze igikwe. Sinzi umukinnyi wigeze gukora ubukwe baramumufatana, yari yabukoze mu ibanga ngo rikomeye. Gusa ndabitekereza, kandi njye nubaha umuryango wanjye. Hari ibintu bimwe na bimwe rero by'umuryango ntajya mvugaho cyane ngo mbitindemo. Ubwo icyo gihe cyo kubereka ibirori ngomba kubereka nikigera nzababwira. Oya, hari n'undi munyamakuru umushuti wacu wagiye gukora ubukwe akodesha papa we na mama we bajya mu ntara y'amajyepfo, barasaba
ibintu byose barabikora birarangira. Agiye kubona abona ifoto yamutanze kuri Twitter, arangije ahita abwira umugore ngo reka tubivemo, sinari nabwiye mama na papa yuko twakoze ubukwe. njye ntabo natira nabo ngira, ubwo nyine nta ibyo ngibyo ni ibindi, ibyo ntabyo najyamo. Isibo FM yarafunguye, ni radio wumva gute? Ni radio utekereza gute? nyibona online ntago ndayumva bisanzwe, ningera i Kigali nibwo Yego. nzatanga iyo comment. Oya, no kuri YouTube iriho ubu mu kanya bafata ku mavuta na DC Clement baraba bariho mu kiganiro bita Isibo Radari. niho gica uziyo ngo zuyumve. Ariko se kugira igitekerezo cya Jado cyo gufungura radio nanone mu myidagaduro, kuri we wumva ari igitekerezo cyiza nk'umuntu wabaye boss wa Isibo? Rero igihe naviriye mu itangazamakuru nagiye gusa business iri kugenda neza bigaragazwa nuko yiyubaka ikava ku rwego rumwe ikajya ku rundi, amashami agafunguka, ibintu byose bikaba. Rero ni byiza cyane ku Isibo kuba yafungura radio, kubera ko kuba ufite televiziyo ufite na radio biraza gutwara business mu buryo buryoshye kurusha uko hari televiziyo gusa. Ni ikintu oya, twe dukora imyidagaduro gusa. Ikiganiro cya DJ Brian mba ndi kumwe na Jihad, ubwo nuko nyine babisokoje uko byo ko nabonye bavuga ngo namenye ibyabaye kuri Jihad, ni ibiki byamubayeho? Nta kintu cyamubayeho, nyine ni bya bindi nawe byigize kukubaho, hari abantu bifuza kufungwa, nta bindi, ni ibintu biba biri aho. Mukora imyidagaduro mwuka byaramwe, ntimukarengere gufungishanya n'icyaha Imana itajya ibabarira, muri gereza ni habi. Oya, ni habi rega, twese rega, ntawa we wagiyeyo koko. Melody, urakoze cyane. Ngo hano ngo hari umwana ngo yitwa ngo De Cyiza, nimba ari De Cyiza. Dore Inyarwanda banze ivuye kuri RIB we. Kevin yabataye. Inyarwanda uyibonye se mu modoka ya RIB? Bavuyeyo. Nababonye ahubwo reka nziyo nkuru nye. Okay, urakoze cyane. Urakoze mwana, urakoze. Ntago kiri kubona comment zanyu kabisa. Ubu rero ubwo ntakiri kuzibona, ngiye kubasezerana icomokere, nizere ko tugiranye ibihe byiza. Kereka niba hari umuntu mubona ntakiriye nagombaga kwakira, ubwo ntari kubona comment zanyu, nta kundi ndi bubigenze, nta kundi ndibona nabigira. Hano hari ibibazo abantu banditse bike reka mbinyuremo. Akantu ushaka kukubaza, hari ibibazo nyine biba bidatwika umuntu atasoma. Tubwira aba superstars bazaba bari kuri album yawe. Nagiye mvugamo bake ndi umunyamakuru, ariko reka nkubaze, uzaza gukora concert ryari muri Uganda? Food de Tour yaragafashe muri Uganda, ntababeshye ntago mbizi neza, ariko ni ibintu bishoboka kuko ni hafi yo mu rugo rwose. Rema from Nigeria byaba ari sawa. Undi muzigo byinshi Derulo, ndakwinginze uzaga ego mana yagasana, murashaka ko nkora indirimbo Jason Derulo on the last minute. Ishkevin cyangwa Bruce the First? Nafata Ishkevin no muraperi wa Danger. Fata ku mavuta. Melody mubazi byafata ku mavuta, nta bintu nzi byafata ku mavuta. Muri West Caribbean tugakorana nawe collabo kuri Sky 2 sinshona cyane please blah blah blah.